Turabashuhuje kuri Foromo TV. Imana ibaha umugisha, tubashimira kuba mudukurikira gatanu kuri gatanu. Imana ibagirire neza, Imana ibatabare. Amazina ni yayandi asanzwe, Hakizimana Bosco, igitoki cyo mukwe. Tugiye gusenga Imana mbere yo kugira dutangire ibindi bintu. Imana y'amahoro ibagirire neza, Imana ibashigikire, ni mu izina rya Yesu. Mana nziza, turagushimye, turaguhimbaje, uri umukozi w'umuhanga, izina ryawe nirishimwe. Mana, turi imbere yawe. Mana, duciye bugufi imbere yawe. Mana, ngwino udutabare. Mana, ngwino uturengere. Mana nyiringabo, twaryamye tumera nk'intumbi. Mana, waturinze mu bicuku by'ijoro. Mana, watubereye ku rugamba. Mana, uko wagize uko ubigenza. Mana, uko wabigenza bikemera. Mana, ibyo wahindura bya bihe. Mana nyiringabo, uhereye umunsi, Mana, gira uko ubigenza. Mana, ibiri kutwiruka inyuma, Mana, turasenze cyane ngo hagarike imbaraga z'umwijima, imbaraga z'ibitero, imbaraga z'ibyoherano, mu izina rya Yesu. Zonenengeya, urakoze Mana nyiringabo, urakoze papayi, urakoze mukunzi, urakoze gukora icyo ukoze. Mana, turagushimiye yuko ukoze imirimo, izina ryawe nirishimwe. Mana Data wa twese, rurangiza burundu, Mana, ntawe uhwanye nawe. Mana, turi imbere yawe, Mana Data wa twese. Mana, turapfukamye. Mana, turaguhamagaye kugira ngo muri uyu mwanya, kugira ngo uhindure ibyanze guhinduka. Mana, uhindure amateka ku buzima bwacu. Mana, kuri uyu munsi, Mana, manura ibendera ku buzima bwacu. Mana, duhishe. Mana, turwanirire mu izina rya Yesu. Mana, Satani kutwiruka inyuma. Mana, twambika imbaraga. Mana, dukomereza amaboko mu izina rya Yesu. Mana nyiringabo, ndaguhamagaye. Mana, ababyeyi baba bararushe. Mana, abagabo bararushe. Mana, abasore bararushe. Mana, ndakwinginze ngo tanga imbabazi ku buzima bwabo. Mana, baruhure. Jambo ryawe rirambwira ngo yemwe abarushe n'abaremerewe, munsange ndabaruhura. Mana, ndaguhamagaye kugira ngo uzubane nabo, kugira ngo uzubashigikire mu izina rya Yesu. Mana nyiringabo, tugiye kumva ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni umutsima utera imbaraga. Ijambo ryawe nyiringabo, Imana, reka ritubere impamba n'urwego bizatugeze iwawe mu ijuru. Ngwino uzubane nawe, Mana nyiringabo. Mwanya turi bumare ahangaha, uzubane natwe kandi udushigikire, twambike imbaraga, dukomereze amaboko. Mana nyiringabo, Imana, twasoma turutoteza ibyo dusaba n'ibyo dukunda, tugusaba Yesu kubarira mu izina rya Yesu, amen. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riboneka Matayo 5, umurongo wa mbere. Haravuga ngo Yesu abonye abantu benshi, azamuka umusozi. Amaze kwicara, atura amagambo ati: "Hahirwa abakene mu mitima yabo, hahirwa abashavura yuko bazahozwa, hahirwa abarenganyirizwa gukiranuka yuko bazabona Imana", mu izina rya Yesu. Mu yandi magambo, hari ikibazo cyari gitumye Yesu azamuka umusozi. Hari ikibazo cyari gitumye Yesu azamuka umusozi. Yesu azamutse umusozi, Yesu abonye abantu benshi, azamuka umusozi. Amaze kwicara, abigishwa be baramwegera. Bamaze kumwegera, aterura amagambo ati, arababwira ati: "Hahirwa abakene mu mitima yabo yuko bazabona Imana, hahirwa abarenganyirizwa gukiranuka yuko bazitwa abana b'Imana." Ye wa mukobwa we, ye wa mubyeyi we, ye wa mugabo we, ye wa mukobwa we udukurikiye kuri Bisobanure TV, reka Imana ikwambika imbaraga, reka Imana igukomereza amaboko. Uhereye umunsi, hari ibyaha biri kukwirukanka inyuma, hari ibyaha biri kuguhiga, hari ibyari biri kugusenya. Mu yandi magambo, Imana igiye kukwambika imbaraga, Imana igiye kugukomereza amaboko. Uhereye umunsi, Imana igiye gushyira itandukaniro ku buzima bwawe, Imana igiye kukwigaragariza. Warasenze, urasenga biranga, guma butayu biranga, urahamagara wakwitaba. Icyanditswe kiravuze ngo Yesu abonye abantu benshi, azamuka umusozi. Amaze kwicara, abigishwa be baramwegera. Aterura amagambo ati: "Hahirwa abakene imitima yabo yuko bazabona Imana, hahirwa abarenganyizwa gukiranuka yuko bazaba bitwa abana." b'Imana. Rero Imana igushyigikire, Imana ikwambika imbaraga. Umutezi ko yasubiza umwuka avuga ngo mu butayu turasaba imbaraga, mu butayu turasaba imbaraga, mu rugendo turasaba imbaraga, mu nzira nubwo harimo amahwa, mu nzira nubwo bikomeye, mu nzira nubwo bikugoye, Imana y'amahoro ari igisuzuguro Imana ije gukura ku buzima bwawe. Ye wa mukobwa we, ye wa mubyeyi we, Imana igiye kukwiyereka. Byaranze birakomera, uyu munsi wa none wabaye igitaramo, igitaramo ku musozi uba igitaramo, amagambo aba menshi, ariko Imana y'amahoro, Imana ije kukwigaragariza, Imana ije kukwiyereka muri uyu mwaka wa 2023. Tarato zonenengeya. Urakoze Baba yuko ari icyo ukoze, izina ryawe nirishimwe. Mana Data wa twese, izina ryawe nirishimwe. Mana, turakwinginze ngo kubwira ijambo twumvishije, Mana, reka icyo mu gutwi muri, reka rite guca mu gutwi ngo rimwuke mu kundi, aho koresha imizi imitima yacu. Mana Nyiringabo, Mana, turasenze. Mana, iri jambo ni iryawe, iri jambo reka riduhaze. Mana Data wa twese, Mana Nyiringabo, Mana Data wa twese, ndaguhamagaye, ndaguhamagaye. Mana Nyiringabo, manura ibendera, manura ibendera. Mana Nyiringabo, abari kurira ni benshi. Mana, batabare. Mana, bakure mu rungabangabo mu izina rya Yesu. Zoneningeya. Mana, ndasenze, nsengera abarwayi, nsengera abadukurikiye kuri Foromo TV bafite ikibazo, ikibazo babura igisubizo, ikibazo babura ikigeragezo. Mana Nyiringabo, batabare. Mana, barengere. Mana, bashyigikire, babere ku rugamba. Mana Nyiringabo, uhereye umunsi, Mana, ijambo ryawe ngo twibutse iminsi ya kera, tukuramburiye amaboko, ngwino uzubane natwe kandi utugire neza. Mana Nyiringabo, ubwo tugiye kukuramya, Mana, uzubane natwe kandi utwambike imbaraga, udukomereze amaboko. Mana Nyiringabo, nubwo mu nzara harimo amahwa, nubwo bitugoye, nubwo bidukomeranye, tuzi ko ufite imbaraga, tuzi ko ushoboye byose, mu izina rya Yesu. Zoneningeya. Urakoze Papayi, urakoze Mukunzi, urakoze gukora icyo ukoze, izina ryawe nirishimwe. Mana Nyiringabo, ngwino usubane natwe kandi uturengere, tubere ku rugamba, ni mu izina rya Yesu, amen. Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba we. Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba we. Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba we. Ega Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba we. Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba we. Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba we. Ega Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba we. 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 Oh, Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba we. Ababyeyi we, ngo Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba we. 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 Aleluya! Imana iturebera aho tutabasha kureba. Ye wa mubyeyi we, Imana ikurebera aho utabasha kureba. Imana ije kukugirira neza, Imana ije kugutabara. Mana ije kugukuraho igisuzuguriro. Wadukurikiye kuri Foromo TV, Mana Nyiringabo, ndaguhamagaye kugira ngo uyu mwanya rebere uyu mubyeyi bereye udukurikiye kuri Foromo TV. Mana murebere, Mana murebere muri iki kibazo, Mana murebere muri iri deni. Mana, ndaguhamagaye kugira ngo uyu munsi, Mana witwa Imana, kugira amenyekane Imana avuganye nawe. Mana Nyiringabo, ndaguhamagaye kugira ngo uyu munsi wa none bimenyekane kuko umukuye ku musozi, bimenyekane yuko ushoboye byose, bimenyekane uyu munsi yuko uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Mana Nyiringabo, uyu munsi, Nyiringabo Imana, uyu munsi wa none batabara umubyeyi, tabara umukobwa. Mana Nyiringabo, mukure ku musozi, mukure aho bamusize mu izina rya Yesu. Zo nenengeya ndatesha agaciro mu izina rya Yesu. Bohora uyu mubyeyi, bohora uyu mukobwa udukurikiye kuri Foromo TV. Waba uri muri Kenya, waba uri muri Amerika, turamusengeye mu izina rya Yesu. Ijambo ryawe riravuga ngo none uyu munsi ndakubohora, kuvana iminyururu ikubosha yose. Bohora uyu mubyeyi, bohora uyu mukobwa, bohora uyu mugabo, bohora uyu musore udukurikiye kuri Foromo TV. Ngwino umutabare, ngwino uze umurengere mu izina rya Yesu. Zo nenengeya takarasisiwe niniwe, turaguhamagaye, turaguhamagaye, turaguhamagaye. Urakoze papayi. Turaguhamagaye muri uyu mwanya kugira ngo umanure ibendera ku butsinzi, kugira ngo uyu munsi bimenyekane ko kuri Imana, Imana yavuze bikaba, wategeka bigakomera, Imana yatandukanyije inyanja, abana b'Isirayeli bakambuka. Mana Nyiringabo, reka uzubane natwe kandi udushigikire. Mana Nyiringabo, muri uyu mwanya, Mana Nyiringabo, uzubane natwe kandi utugire neza. Ni mu izina rya Yesu, amen. Kubw'ijambo ry'Imana tumaze kumva, dusoza, Imana igutabare, Imana igushyigikire, Imana ikurengere, Imana ikubere ku rugamba, Imana igukure mu rungabangabo, Imana igukure aho bagusize. Izo nenengeya, Imana y'amahoro, Imana irakurebeye. Imana igukure mu cyobo bagusizemo, ibyatsi bagutabiriyeho, Imana ibigukuyemo mu izina Yesu. Tara takarasisiwe niniwe. Urakoze papayi, urakoze mukunzi. Zo nenengeya, urakoze, urakoze uko icyo ukoze, urakoze mukunzi. Tugushimiye ukoze imirimo, ukoze ibitangaza. Mana, biramenyekanye, Mana, bimenyekanye ku mubyeyi, biramenyekanye ku mugabo. Zo nenengeya, urakoze Nyiringabo. Tugushimiye yuko ari icyo ukoze, izina ryawe nirishimwe. Bana natwe kandi utugire neza. Turi gusoza, akadusenga Imana. Imana nziza, turagushimiye, turaguhimbaje. Uri umukozi w'umuhanga, ntawuhwanye nawe. Mana Nyiringabo, Mana ya Isaka, Mana ya Yakobo, Mana ya Daniyeli, Mana, ndaguhamagaye kugira ngo uyu munsi, Mana, bimenyekane, bimenyekane kuri muntu wese, bimenyekane ku muntu udukurikiye kuri Foromo TV. Mana, ndaguhamagaye kugira ngo ugire uko ubigenza, izina ryawe nirishimwe. Ngiye gutuza ntutuze, ngiye guceceka ntuceceke. Mana Nyiringabo, uze utubere ku rugamba, uze uturwanirire, uze uturwanirire. Mana Nyiringabo, birakomeye ariko waturengera, twagushima tukaguhimbaza. Rero Nyiringabo Imana, uzubane natwe kandi utugirire neza. Ni mu izina rya Yesu, amen.